Mama, njye nshaka no kukubwira ko nshaka Ariko kuki Nshaka kujya utavuga noneho nk'umuntu kujya ufite guhura ubwonko n'inshuti bwinshi? yawe. Inshuti yawe yahese, inshuti yanjye yaho hepfo nyine umanutse gato. Mama yangu, game over. Ntabwo duherutse kubonana, nshaka ko Gakunda nyoko, ukunda icyo wajya gukunda nyoko wa musenzi. twabonana. Oya, muzabonana ejo. Reka mama, ntabwo nabyemera. Muzabonana Ariko ejo. kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ndaguteza se. Nakubwiye ko nshaka kugenda, yantwara iki se? Nakubwiye ko nshaka kugenda. Ubu ushatse kuvuga ko iso ntacyo amaze muri make. Kanze ngire vuba vuba ngende. Ubu ngubu ndabizi ko na mama Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. No hahandi yawumva atawumva ndamucika, kuko mfite gahunda yo kujya guhura n'inshuti yanjye, kandi sinabura no kugenda kuko duherukana kera. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Yaza ataza, ibyo ni ibimureba wanjye, no hahandi ndagenda. Hano none se ko ndi kubona ibisebe, ko ndi kubona ibintu byose utabirangije? Kuko se ndibona ko ndi koza ibyombo. None se hano ko utahakubibuka, kuva mu gitondo wakoze iki? Ndahakubura haracyari kare, reka manze nozwe ibyombo mbirangize. Ngagira vuba nyine. Ariko mama, njye nshaka no kukubwira ko nshaka kugenda. Ushaka kujya se noneho kandi? Kujya guhura n'inshuti yanjye. Inshuti yawe Ariko yahe? kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Umanutse gato. Iyo nshuti ra? Ntabwo duherutse kubonana, nshaka ko none twabonana. Oya, muzabonana ejo. Reka mama, Mama ntabwo yangu. nabyemera. Muzabonana ejo. Ntabwo nabyemera. Wibeshye uva, ndaguteza se. Mmoja wake Nakubwiye ko kaingia nshaka sasa. kugenda, yantwara iki? Ishaisha. Ubu ushatse kuvuga ko iso ntacyo amaze? Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite Nakubwiye ko ubwonko bwinshi? Maze koza ibyombo, akandi kazi kose ndagakora nje, kandi nshaka kugenda ibyuma. Nta bibi nyine ko dukora turabiganiraho mu kanya. Nta kibazo. Urumeze ute? Tujya gusura wa muvandimwe wacu. Nta kibazo, twagenda, ariko nakubona nari ngukumbuye. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Sha, ubu ngubu nje nabwo ari ugucika mama pe. Ntari nzi ko ntabona umwanya, nari nzi ko tutari bubonane, ariko nyine nanjye ubu nta n'akazi mvuye mu rugo nje gucika. Sha, wihangane nyine, ni uko kuko ababyeyi b'iyi minsi. Sha, ni uko nguko pe, ariko nta kundi nabigenza, ndetse ko aba yanyimye umwanya, ariko nanjye. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta ribi nyine. Nabo nta kibazo, reka tugende nabo tujye kureba uko ameze. Umeze neza? Umeze ute? Ese bandi cya kigo gibura ntabwo kiratekera ese ubundi cyagiye? Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Hayi none ubuse yagiye yazindukiye he? Ye baba we! Nimufata noneho ndamwica. Ha. Nyine pe, si ukukubeshya, ndagukunda. Ariko kuki utavuga Gakunda nk'umuntu nyoko, ufite ukunda icyo wajya gukunda nyoko wa musenzi. Muze nyuma nkunda mushiki wawe. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko?